Yes, ni Paradizo TV twarabiyemeje twarabihaye kandi koko ntago tuzigera tubatenguha n'umunsi numwe. Twongeye kubasuza mwebwe mukomeje gukurikirana ibiganiro tuguma tubagezaho umunsi ku munsi, tuguma dushimira urukundo mukomeje kutwereka. Nyagasani abahe umugisha udasanzwe. Muri kumwe nande na Byari, ndetse turaza kuba turi kumwe na MC Steve ku murongo wa telefone atubwira uko mu mujyi wa Kigali byiriwe kuri uyu munsi wa kabiri w'inama ya Chogm. Ubwo rero araza kutubwira birambuye uko byari byifashe aho ngaho mu mujyi wa Kigali. Niba utarakora subscribe, kora subscribe, ukore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo utazagenda ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho. Uyu ni umunsi wa kabiri w'inama ihuza ibihugu bivuga icyongereza. Ni ibihugu bigera kuri 54 bikaba ari ibihugu muri rusange byakoronijwe n'igihugu cy'Ubwongereza. Bikaba ari ibihugu bigera kuri 54. Sibyo kuba byarakoronijwe n'Ubwongereza, bihuriye no kuba bivuga ururimi rw'icyongereza, mu gihe ibihugu bibiri ari byo Mozambique ndetse n'u Rwanda ari byo bihugu byonyine byagiye mu muryango wa Commonwealth bitavuga icyongereza, byarakoronijwe n'ibindi bihugu. Rero reka tuvugane na MC Steve atubwire mu mujyi wa Kigali byiriwe uko byari bimeze, atubwire nuko yabonye uyu munsi wa kabiri muri rusange uko warumeze. Yes, MC Steve, bimeze bite? Ongera usuze abakunzi ba Paradizo TV. Abakunzi ba Paradizo TV aho muherereye hose ndabashuje nizeye ko mumerewe neza. Gerageza kongera ijwi. Ndagira ngo mbabwire ko ubungubu ndimo nsuhuza abakunzi ba Paradizo, kandi nanjye ngarutse kugira ngo nze tubabwire ngo ese ni iki kiri kuvugwa hano mu mujyi wa Kigali. MC Steve, tudatinze twari turi kubwira uburyo umunsi wa kabiri wari witwaye muri Chogm, ariko turagira ngo utubwire uko uyu munsi wa kabiri byari bimeze mu mujyi wa Kigali. Byari bimeze gute, wihuta kugira ngo ducunguze uburyo umwete bitewe n'amasaha makeya dufite? Urakoze cyane Byari. Uyu munsi rero inama ya Chogm kabisa umunsi wayo wa kabiri aho iri kubera hano muri Kigali. Hakaba hari rero ibyagiye biranga mu by'ukuri, aho nk'umuhanzi akaba n'umubyinnyi bita Shari Silva we na Malaika w'amahoro, abo ngabo babarirwa bibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, basusurukije rero abitabiriye Chogm kabisa mu mbyino zabo nziza, ndetse uyu nguyu Silva aba abyina, naho uriya uw'amahoro akaba Malaika akaba we azwiho cyane kuba avuga imivugo ndetse n'umuhanga cyane kabisa. Uyu munsi rero ndaza nanone kubabwira ku kindi gice cyaho ku bijyanye na Chogm, aho Perezida wa Repubulika Paul Kagame yitabiriye uyu munsi. Yarayoboye imwe mu nama uyu munsi zagiye ziba zihuje abayobozi bagiye batandukanye mu nzego zigiye za Afurika. Uyu munsi rero yagiye abaha ijambo ababwira yuko bakwiye kuba ibihugu byaba byateye imbere ndetse n'ibitarateye imbere ndetse n'ibiri mu nzira y'amajyambere, bakwiye ku buryo bashyiraho uburyo bwo kugira ngo barebe impande zose ko nibuze ari kugenda hubahirizwa ko umuturage w'igihugu kiri muri Commonwealth agiye ameze kimwe n'undi wo mu bihugu bigiye bitandukanye, ndetse hakurikijwe amikoro y'ibihugu. Uyu munsi rero ikindi cyawuranze, uyu munsi Perezida wa Repubulika ndetse yagiye gushyira ibuye ry'ifatizo kumwe mu nzu ndende cyane, izaba ari ndende muri uno mujyi wa Kigali, aho iyo
nzu yitwa Kigali International Financial Wire. Inyubako ya mbere izaba ari ndende kandi izaba ari international ku bintu bijyanye na financial. Inyubako rero kabisa President wa Republika akaba yashyizeho ibuye ry'itegererezo, ikintu cyagaragaye kuri uno munsi wa kabiri kandi turi no muri Chogm. Nkomeje kubabwira kuri Chogm kandi nababwira yuko uyu munsi ariho hari hitezwe yuko igikomangoma cya Wales Prince Charles yarategerejwe kuba yagera mu murwa mukuru wa Kigali kugira ngo dore ko ari no mu bamwe bagiye bayoboye bakomeye cyane, akaba yaraje ahagarariye mama we utarabashije kuza Queen Elizabeth, akaba ari umwamikazi w'Ubwongereza. Naza kubabwira Bukarifo ndakumva neza cyane. Nk'uko wari ukomeje ubikomozaho, igikomangoma Prince ni nacyo biteganyijwe yuko mu gihe umwamikazi azaba atanze ari uzahita asimbura umwamikazi. Mbere yuko wenda ukomeza, ndagira ngo wenda tugaruke kuri iyo nama ya Chogm. Perezida Paul Kagame yasabye ibihugu bigize Commonwealth guharanira ko iterambere rigera kuri bose, aho kuba bimwe byakomeza gutera imbere mu bukungu ibindi bigasigara inyuma. Ubutumwa yatanze mu nama y'ihuriro ry'ibihugu bigize Commonwealth gamije ubucuruzi, Commonwealth Business Forum iteraniye i Kigali. Perezida Kagame niwe wari umushyitsi mukuru muri iyi nama, yitabiriwe kandi na Minisitiri wa Bahamas Philip Davis, umunyamabanga mukuru wa Commonwealth Patricia Scotland, n'umuyobozi w'akanama Commonwealth gashinzwe inganda n'ishoramari Jonathan Marland. Umuyobozi mukuru w'urwego ushinzwe kwihutisha iterambere RDB Claire Kamanzi yavuze ko mu minsi 3 iri imbere abafite aho bahuriye n'ishoramari bazagirira ibiganiro bigamije kwiga ku hazaza h'umurimo, kuzahura ubukungu bwashegeshwe na COVID-19 n'ibindi. MC Stivo, nshobora wenda ndagira ngo ukomeze uvuge kuri iyi nama ya Chogm ku munsi wa kabiri. Ese ugereranyije umunsi w'ejo inama igitangira no kuri uyu munsi wa kabiri, urabona itandukaniro ari irihe? Urakoze cyane Bukarifo. Itandukaniro navuga yuko rigiye ari uko icyabaye ejo aricyo kitaba, urumva biri buhinduke buri munsi bufite gahunda yawo. Nk'uyu munsi rero ntago naza kubura kubasangiza bimwe mu bice byari bigize umujyi wa Kigali. Murabizi ko mbasangiza ese byari bimeze gute, abanyakigali bari bakiriye gute iyi nama hamwe na hamwe, urabona mu myidagaduro. Aho ngaho rero ndaza kubajyana mu bice bitandukanye, aho nka ka free zone hariya Nyamirambo abenshi bakunda kwita mu Biryogo. Yego. Ko hari ahantu nyaburanga bashyize, dore yuko ubu ngubu hari no kwifashishwa mu buryo bwo gushyushya abanyakigali cyangwa abanyacyubahiro ndetse n'abashyitsi bagiye baza muri iyi nama ya Chogm n'abanyarwanda muri rusange. Hari ahantu rero ni ukuvuga ngo Riderman uyu munsi afite performance ndetse na Theo nawe araba ahabaye, kandi ndetse murabizi ko habaye n'amapande n'abandi bantu bagiye bashyushya amastage, ndetse hari n'ikirori, buri wese aryoherwa n'ikirori kandi ari nako agenda afata no kucyo kunywa kucyo kurya. Hariya akaburusheti kaba kameze neza rwose nta kibazo. Ahandi hantu murabona hari igisimenti haranirembera, naho ni hamwe mu bantu hari kwifashishwa mu kwakira abashyitsi bari kugenda nabo bagenda baryoherwa n'abahanzi ariko bari profitiraho abanyarwanda banigaragaza ku buryo ubona yuko umujyi wa Kigali ugiye ushyushye kandi bigiye biryoheye ijisho, ndetse aho umuntu waba ufite umwanya wo gutembera, umuntu waba avuga ngo ese njyewe how is my evening, umugoroba wanjye uraba umeze gute. Buri wese rero wa wundi ukunda kuryoshya namubwira ngo nguwo nakabure mu ibyo bice. Nkaba nababwira ngo umujyi urebye Kigali buri kimwe cyose byari bimeze neza, kandi nkomeza mbabwira ngo nta kintu muzagenda mutuburana. Update ejo zirahari kandi byose bizagenda bicamo kuri gahunda Bukarifo.
Yes, ego wari umunsi wa kabiri w'inama ya Chogm ihuza ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza ndetse ibihugu twavuga ko muri rusange byakoronijwe n'igihugu cy'ubwongereza, ariko muri ibyo bihugu 54 bibiri muri byo ni u Rwanda ndetse na Mozambique byo bitakoronijwe n'ubwongereza. M64 reka wenda tuve kuri Chogm unyarukire wenda mu mikino. Nanjye nite mvugaho indi nkuru nayo iri kuvugwa cyane muri aya masaha ya entertainment, ubundi dusoza kugira ngo twitegure umunsi wa gatatu tujya no mu birori biri buze kuba kuri uyu munsi wa kabiri wa Chogm, tujya kureba abahanzi kugira ngo tuze kubona uburyo tubaha update neza y'uburyo haba inama zo ku manywa zagenze, haba ibyabaye ku manywa, ariko na ninjoro tuguma tubagezaho ibirori bigiye bitandukanye. M64 urakoze cyane, urakoze kunyinjiza muri aka gace kahariwe imikino ndetse n'imyidagaduro. Uyu munsi rero ndaza kubabwira yuko hakomeje kugenda ikipe ya Rayon Sport ikomeje kugenda yishimira uwari umutoza wa Kiyovu Sport uriya bita François, yasinye muri Rayon Sport kuba yayitoza mu mwaka ukurikiyeho. Ibi rero ari kugenda byandikwa ku mbuga nkoranyambaga bavuga yuko ikipe ya Rayon Sport yabikoze diru, nyamara kandi koko muri ikipe hari hakenewe impinduka, ndetse nibafatanya n'umuvuduko bariho, ndahamya ko ikipe ya Rayon Sport iraza kuba ari ikipe iryana makipe ari imbere. Nkababwira yuko rero kuba barasinyishije uno mutoza aricyo kintu cyari kiri kugenda kivugwa cyane. Ikindi naza kubabwira ngiye hanze, umukinnyi bita Samuel Eto'o Fils n'umwe uri mu bari mu kaga kagiye gakomeye cyane, aho ashinzwe kunyereza imisoro ikipe ya Barcelona. Bakaba rero bari kumukatira amezi kuri 22 yose ari muri, ariko akaba ari igifungo gisubitswe. Ubu rero urukiko rwa Barcelona rwakatiye Samuel Eto'o Fils aho ashinzwa kunyereza akayabo ka miliyoni 3,320 by'amapaundi, akaba yarayanyereje rero. Ariko we mu kwiregura kwe Samuel Eto'o Fils avuga yuko byose byaba byaratewe n'umureberera inyungu ze, ngo bamwita Jose Maria Masales. Numva rero amakuru y'imikino ari aho ngaho twagenda tugarukira, kuko update zose zizagenda ziboneka ku munsi w'ejo, kandi murabizi yuko tuba tuhababereye cyane. Tukiri aho M64 hari inkuru irimo iravugwa yuko hari umwuka mubi hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo watumye haburizwamo isohoka ry'indirimbo ya Bruce Melody ndetse na Inos B. Umwuka mubi ukomeje kuzamuka hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, waburijemo gahunda yo gusohora indirimbo bari barise Alez ya Bruce Melody ndetse na Inos B ukomoka muri icyo gihugu. Ni indirimbo Bruce Melody yari aherutse gutangaza ko yiteguye gusohora mu minsi iri imbere, ndetse yaramaze no gusohora integuza yayo ku mbuga nkoranya mbaga. Tunyarukiye mu gihugu cya Uganda, Zari Hassani wakanyujijeho na Diamond Platinum aravugwa mu rukundo n'undi musore witwa Chakib Champ nawe uvuka mu Uganda, aho uyu mugore w'icyamamare afite inkomoko. Ibinyamakuru bitandukanye byanditse inkuru bigaragaza ko uyu mugore w'abana 5 barimo 2 yabyaranye na Diamond amaze iminsi asohokana n'uyu mugore bafatanye agatoki ku kandi. Rero M64 abakunzi bacu cyane Bukari aho twari turi kugira ngo nyine tubabwire ibya Chogm, ariko tubahe no ku makuru aba yagiye avugwa umunsi ku munsi. Wenda nuko tugiye muri entertainment, ariko no muri politike haravugwa amakuru yuko M23
ku munsi w'ejo ku itariki 20 z'ukwa gatandatu yigaruriye undi mupaka uyihuza na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Uganda. Kandi mu cyumweru cyashize nabwo hari kuwa mbere bari bigaruriye umupaka wa Bunagana uhuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Uganda. Amakuru rero akomeje kuvugwa yuko muri Kongo abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se abatutsi bakomeje guhohoterwa. Hari abakongomani bakomeje kuvuga inzangano, amagambo abiba urwango, ndetse bamwe batangiye gukora ibikorwa bitangaje cyane, aho bavuga yuko ibi bintu bishobora kuba biganisha kuri jenoside. Mu nama rero yabereye hariya Nairobi, aho yari yobowe na Uhuru Kenyatta, yitabiriwe n'abakuru b'ibihugu barimo Perezida Kagame w'u Rwanda, Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, Perezida Salva Kiir wa Sudani y'Amajyepfo, ndetse na Felix Tshisekedi. Inama yanzuwemo imyanzuro ivuga yuko bakwiriye gukumira ibyo bintu byo kuvuga imvugo z'urwango n'ibindi bigiye bitandukanye. Ari nabwo hanzuwe yuko hakwiriwe koherezwa ingabo zihuriyeho na East Africa, abasirikare bazo bagomba kuza kugira ngo bajye muri Kongo babashe kugarura umutekano muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Ariko bakaba banzuye yuko cyangwa se igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyanze yuko ingabo z'u Rwanda zishobora kuzaza nazo gutabara zifatanyije n'ingabo zo mu karere. Bavuze yuko rwose ingabo zo mu Rwanda batazikeneye nyuma yuko hari ibirego biri gushinja u Rwanda bivuga yuko aribo bafasha M23, ariko u Rwanda ntabwo rwahwemye kubihakana ruvuga yuko nta mpamvu yo gutuma bafasha M23. M64 nkeka yuko ari hano twasoreza. Wenda watubwira akajambo kanyuma kugira ngo tugusezere ubashe kuguma udukurikiranira andi makuru abagiye atandukanye. Urakoze cyane Bukarifu. Ikintu nababwira ni ukubashimira, ni ugushimira abakunzi ba Paradizo TV, mbabwira ngo mugubwe neza cyane, kandi mbabwira ngo natwe tubashishiye ibintu bigiye bitandukanye. Reka rero Bukarifu ubwo akaryoshye nakagaruka, akaryoshye urabizi ntago kajya gashira mu itama. Reka rero duhure ubutaha, kandi nizere ko muri bugende mugubwa neza. Naho ubutaha, ciao ciao. Jendi MC Steve. Urakoze cyane MC Steve. Reka tukureke ubwo turi kumwe mu bindi biganiro mu kanya. Yes, ni Paradizo TV, twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntago tuzigera tubatenguha n'umunsi n'umwe. Mwari kumwe na Bukarifu ndetse na MC Steve. Niba utarakora subscribe uzajya ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho umunsi ku munsi. Reka rero tubonane ubutaha. Turabakunda cyane, twari turi kubagezaho updates zo kuri uyu munsi wa kabiri wa Chogm. Imana ikomeze ibarinde, ibahe umugisha udasanzwe. Bye.